Amaze kunanirwa abaza ku gasimba ati wa gasimba we uri iki karamusubiza kati ndagasa muzuri ka muzuzuri gasura ntikanutse kicwa ntikaribwe karibwa ntikanebwe aha uri ni kumuyoboro JDS uburyohe bw'imyandiko maze gihe wumva ishyanga cy'amagambo abakubiye muri iyo myandiko reka n'ubundi dukomereze mu myandiko aho uyu munsi tugeze ku mwandiko wa Ruhato n'agasa muzuri ndetse n'undi w'uburyarya bwa Bakame mbere yuko tuyinjiramo bya nyabyo mbese tuyinjiramo ku buryo bwimbitse reka ngusabe ukore subscribe like share na comment wibanda cyane kuri like share na comment kugira ngo cyangwa cy'amagambo kiri muri iyo mbumbe y'imyandiko kigere kuri benshi ntihagire ucikanwa rwose ikaze rero uri kumwe nanjye JDS ariwe Jean Daniel Sindayigaya twanzikire kuri uyu mwandiko ugira uti Ruhato n'agasa muzuri habayeho umugabo Ruhato akaba n'umuhigi umunsi umwe ajya guhiga avumbura agasimba yirirwa akirukaho ageza ni munsi atarakica amaze kunanirwa abaza ku gasimba ati wa gasimba we uri iki karamusubiza kati ndagasa muzuri ka muzuzuri gasura ntikanutse kicwa ntikaribwe karibwa ntikanebwe umugabo atereka nkwice agasimba karahagarara arakica agiye kukikorera karamunanira umugabo arongera atereka nkwikorere agasimba karareka arakikorera akajyana imuhira akagejeje mu rugo agize ngo aratura kakanyagwa kanga kumuva ku mutwe arongera ati mbe agasimba we uragaki rwose agasimba kamusubiza nka mbere kati ndagasa muzuri kamuzuzuri gasura ntikanutse kicwa ntikaribwe karibwa ntikanebwe umugabo atereka nguture agasimba karemera aragatura umugabo nawe atyaza imbugita ahitikuye kagasimba yanga guhita Ruhato ati wa gasimba we uri iki kamusubiza nka mbere umugabo atereka nkubage karemera arakabaga arangije barateka inyama zimaze gushya umugore agize ngo aragabura inyama zanga kuva mu nkono umugabo ati wa gasimba we uri iki agasimba kamusubiza kwa kundi umugabo atereka nkurye agasimba karemera kava mu nkono arakarya umugore abibonye abwira umugabo we ati kandi wa mugabo we ntuzisazira wabonye he inyama ziribwa zivuga umugabo ati ceceka wa mugore we nyihera umutsima gusa maze nkwereke umugore ati uko biri kose sinsangira nawe umugabo ati zireke nzirire n'ubundi ninge zaruhije umugabo atangira kurya abwira umugore atari ko wakwiririye ubwoba bugiye koko kukwicisha ipfa n'inzara umugabo aririra arangije araryama igicuku kinishye nyamugabo ashaka kwituma agezeyo biramunanira ati wa mugore yambwiye ukuri arakomeza arahatiriza ariko biba iby'ubusa niko kuvuga nka mbere ati mbega simba uri iki nako kati ndagasa muzuri kamuzuzuri gasura ntikanutse kicwa ntikaribwe karibwa ntikanebwe umugabo atereka nkunye agasimba kamuturumbukamo kiruka umugabo nawe ahita agwaho sije wahera hahera umugabo Ruhato n'ubusambo bwe twanzurire kuri uyu mwandiko ufite umutwe ugira uti uburyarya bwa Bakame kera izuba ryaracanye imigezi irakama nuko inyamaswa zose ziraterana zijya inama yo gushaka uburyo zafukurira iriba rirerire zigira ngo none zagera ku mazi inyamaswa zose zirabyemera uretse Bakame yavuze ko nta mbaraga yifitiye umwami w'ishyamba ubwo n'intare hamwe n'ibyegera bye byemeza ko iryo riba niritungana zizajya zijya ibihe byo kuririnda kugira ngo zitahure uburyarya bwa Bakame iriba rirafukurwa rigira amazi meza cyane kandi afutse bukeye Bakame igira inyota maze gushakira igicuma cyuzuye ubuki ijya gushaka amazi yo kunywa kuri rya riba ubwo yari izi uko iza kubigenza muri izo nyamaswa rero impyisi ikaba ariyo yagombaga kurinda rya riba Bakame kuzira isanga impyisi yahageze kare yicira isazi mu maso kuko yari imaze kurambirwa no gusonza irabuka Bakame irayibwira iti cyose Bakame aho ntufashwe ugejejwe aha niki ntibavuze ko wamugaye Bakame irayisubiza itaho ntugira ngo nkeneye amazi yawe humura nifitiye ya yanjye arusha yanyu kuryoha impyisi yumvigiza amatsiko maze ibwira Bakame iti mpansomeho numve Bakame yihereza cya gicuma irayibwira
itakira maze wiyumvira ukuntu amazi yanjye atagira aho ahuriye na yanyu. Impyisi irakira isomyeho iravuga itara ryoshye cyane koko. Iragotomera ikurikiranye uburyohe igicuma iragikonoza maze umusinzi atembagaraho. Bakame ibibonye ityo yegura igicuma cyayo iravoma imaze kuvoma iriyuhagira. Irangije irayatoba cyane kugira ngo yerekane kwitwaye za nyamaswa agahigo. Nuko irigendera. Impyisi ayikangukiye isanga bakame yandurutse amazi yahinduye ibiziba. Nuko bihehe ijya kubitekerereza izindi nyamaswa maze zirayitonganya cyane zigira ziti nta kamaro kawe. Impyisi nayo iti ngaho namwe nimwigireyo muzaba mureba ukuntu ako kagabo ari akanyabwenge kandi gafite amazi meza kayaguha ngunweho ugasinzirirako. Ariko izasimbuye ya mpyisi ntizashoboye kuyirusha ubutwari. Imwe gusa muri zo niyo yashoboye gutahura uburyarya bwa Bakame. Nyamara zose zarayisuzuguraga zikayinegura ingendo n'uko iteye. Akanyamasyo muzi ukuntu kagenda gasodoka. Ariko karakugendeye gakururuka kageze kuri rya riba kihisha mu mazi. Bakame uko yamenyereye iraza no kwiriba yihamagaza ubusa igira ngo irebe ko hari indi nyamaswa yaba yaje kurinda amazi. Ibonye ntayo iriba irarishoka ngo ivome nk'uko bisanzwe. Iratangira iravoma akanyamasyo kaba kayisingiriye akaguru. Karayikomeza karayijyana n'imbere y'umwami w'ishyamba. Inyamaswa zose zirakorana. Inama zimaze kuyinoza bakamicirwa urubanza rwo gucibwa umutwe. Mbese urwo gupfa. Ubwo ariko mbere yo kuyica umutwe zagombaga kuba ziyiboshye kugira ngo itabona uko icika. Mu gihe zigishaka umugozi ukomeye bakamira zibwira iti mbese ubwo muriruhiriza iki? Mwazanye kariya kavovo ntigahagije? Erega ntabwo bakame nduhije. Izindi nyamaswa ziti koko bakame utubwiye ukuri. Nuko zireba akavovo k'insina maze zirakayibohesha. Hashize umwanya izuba rimaze gukomera akavovo karuma. Nuko bakame imenya ko igihe cyo kwicikira kigeze itangira kwibohora. Inyamaswa zari ziyirinze zirayibaza ziti ko turuzi uhotagura tukumva ako kagozi gaturagurika ubwo uri mu maki. Bakame irasubiza eti ntibibatangaze. Ubu ntangiye gusamba mukanya murabona nangutse. Nuko zimaze kwizera ko bakame itagishoboye gucika zitangira kwiganirira. Mu gihe zikibereye mu kinwanwa bakame akagozi irakagutura isimbuka rimwe nk'umurabyo irazimira pe. Inyamaswa ngo zikebuke zisanga bakame yagiye kera mbese ishafashe kamabuye zisigara zimanjiriwe. Naho bakame yisangira nyina mu ndiri yayo. Reka mpiniraha ubu buryohe bw'imyandiko. Ngumvise ko imyandiko nabagejejeho yari ibiri. Umwe ni wa Ruhato na Gasamuzuri. Umugore yanze kurya inyama zivuga. Umugabo ati ndabizi n'ubundi abagore mugira ubwoba. Zireke nzirire ninge zaruhije. Nge wiruhiga kuva mu gitondo kugeza nimunsi. Undi mwandiko ni uw'uburyarya bwa Bakame. Mwumvise ko hari harateye amapfa. Inyamaswa z'ishyamba zikigira inama yo gufukura iriba rirerire. Ariko Bakame yo ikitandukanya nazo ivuga ko nta mbaraga yifitiye. Mwumvise uko byarangiye. Kutifatanya n'abandi wibwira ko ari wowe uzi ubwenge kubarusha ni ukwihemukira, kuko ubwenge bw'umwe burayobera. Umutwe umwe wifasha gusara ntiwigira inama. Ubundi kandi abagiye inama Imana irabasanga. Naho abishyize hamwe nta kibananira. Ngibyo. Nimwongere mukore subscribe, like, share na comment. Mwibanda kuri like, share na comment kugira ngo ubu buryohe bw'imyandiko ntibugire uwo bucika. Naho ubutaha, ciao ciao.